muzi umurebere hano abona abahungu biwe kandi kibara nabana biwe kibara byina reba inzoga umukuru yabahaye ngi hano generale munyewe kibukira mutetezi ngaba basore ni muzine cyane kubera turi kuri fete takibazo gihari ikibazo gihari n'amasasu niyo natwe twadukurikira kandi turagwana dushise kumwisho umunyamurenge mpaka ajabuke mu Rwanda nimba atagenda mu Rwanda turamwica bose arafa mumbone naje ndi hano urekweze ngo nabi baka wewe urekweze ma gabana mumbone kangu ga maita ngindi ge ya susha susha pa Ni fo. Baba, ara sukuranga. Eh? Ada nje masku. Tu zi fo. Gaung gaung gaung. Gaung gaung baba. Toma ta munja. Ni tam piyo. Mwiriwe mwese bagize shikama goma. Turagira ngo tubabwire amakuru nda kubugufi uyu mubonano twagiranye na guverineri watwakiriye uyu munsi twari dufitanye rendezvous ya saa yine mu gitondo ariko kubera akazi kenshi yari afite twahiriwe twakiriye masaha minimu ariko tugirana ikiganiro umwanya utari mutoya rero iby'ingenzi twamubwiye twamwibwiye turi presenter hanyuma tumuha pole ibibazo bihari muri iyi rejo by'intambara bahagaze imbere nk'abayobozi turangije tumubwira ibibazo dufite tumubwira ko igihugu gifite ibibazo muri rusange abantu bose bafite ibibazo hari impunzi zahunze zavuye mu ma territoire za Masisi za Rucuru ziri mu makade refuge zifite ibibazo by'inzara z'ubuvuzi by'amashuri y'abana kutiga ariko apari ibyo ngibyo bo wenda nta kindi kibazo gishingiye kuko basa cyangwa se abo bakomotse ariko twebwe nyuma y'ibibazo dusangiye n'abandi nk'ibyo tumaze kuvuga twebwe dufite ibibazo byihariye by'uko dusa by'abo turi bo by'akarengane abandi wenda badafite tumuhera ibibazo byabaye umwaka ushize cyaga abantu bacu bafungwaga bavuye gusenga abantu batandatu bagafungwa bakaje Kinshasa bamaze iminsi ibiri ahangaha twatatse ariko ntibahakorwe ama investigation yimbitse ngo bamenye ko abantu bazira ubusa babe barekurirwa hafi bikagenda bakagera Kinshasa ariko bagezeyo Imana ikora imirimo abo bantu baragaruka yakurikiraho ikibazo cy'amakanisa habayeho manifestation yirukanaga Monisco tutayinisiye cyangwa se tutateguye atari twe twari tuyiri imbere bigeze aho irahinduka abimanifestaga abari twebwe bahindukirana baraza basenya amakanisa bita ngo ni amakanisa yacu kandi kanisa ntirigira ubwoko ikanisa ntirigira isura amakanisa nkuko muyazi tuyasangiye n'abandi ndetse mugabo muyasenywe harayobowe mu mutwe n'abandi moko batari twebwe ariko asenywa muri ubwo buryo icyo kibazo twaratatse umunsi byabaye ariko yasenywe iminsi itatu yose twe tuba mu mazu twikingiranye twareberaga mu madirisha kuko nitwe bashakaga ariko nta muntu wacu wagize ibibazo ayo makanisa niyo yasenywe tubona ubuzima bw'abantu burarokotse abaye ejo bundi aho ko turagendaga duca hejuru
abagiye bafungwamo hagati hagiye haba ama intervention ya ba prezida komite abandi bantu bifashishijwe abo amakani menshi haba ikibazo gikomeye ikibazo cejo bundi cyo gupfusha uriya musirikari twanamiye kugeza uyu munsi wishwe n'abantu akishirwa muri kariti tuwe ama video akagaragaramo abantu ndetse barimo abasirikari cyo kintu noneho kiziza ari gitangaza gikomeye tutari ko saha byabereye gusa hari nibindi byabaye twamubwiye ka ibyabereye fizi ya majoro kaminzobe twamubwiye byabereye kalima byantayoberwa tuti n'uyu munsi hano nibyo bibaye n'ukuvuga ngo garakivu yose ibayemo ibibazo bisa nibi tuti none ibyo bintu twebwe dusanze bidukurikiye bigeze kure tituzi uko twifata tituzi undi twatakira usibye we natubwire ico yadufasha kugira ngo tubashe gutekana tubashe gutura ikigira kabiri iki kiriyo tufite cy'uyu muntu twanamiye none dossier z'ababikoze bigeze he nuko aratubwira ati murakoze kibazo cy'iyi dosiye cy'iki cyabaye ejo bundi ni ikintu cyadutangaje twese ariko two turabikurikirana afata telefone ahamagara ubishinzwe amubwira ko bamaze gufatwa abantu batanu bakekwa gukora buriya bwicanyi aramuhamagara amubwira ngo bagende bategure ba auditeur bazakore audience foreign cyangwa se siritere hariya ibintu byabereye bo nka guverinora bazabisimamiya bazabigaramiya icyo kintu kigende gikorwe bahakikishe kuko bari abantu bakoze ariya mabi bazahanwa ati ndetse ibyo gutegura gushingura n'ibindi bizakorwa ruko ako kazi cyangwa se ko gukurikirana iyo dossier kwagezweho nawe bijanye n'umutekano simfite kuvuga ngo wenda nzasekiriza inzu ku yindi ariko ibibazo byanyu ndabizi kandi ni inshingano zacu nka leta kubacungira umutekano kimwe n'abandi bose naho twamubwiye nakira kibazo cyabaye ejo cyo kwa koloneli Aaron Nyamushebwa n'abaturanyi be bagiriwe ihohoterwa kubera tujuru uko bameze n'abantu biyita ko ari abazalendo ahamagara umusirikare w'umukoloneli atubwira ko ari we ushinzwe kumenya iby'abazalendo amutegeka guhamagara abayobozi b'abazalendo bakazamwitaba bagakorana inama bakavugana kuri iki kibazo kubijanye bindi n'amasekirite yacu tujuru ahamagara maire de la ville aho ngaho amutegeka kuko ahamagara aba chef de ba burgomestre bose n'aba chef de quartier bose nabo tujuru ejo masayine nabo bakazakora n'inama kubijanye n'umutekano ndetse akajamo n'abahagarariye ama eglise cyangwa se amakanisa n'abantu ba societe civile ibyo byose atwizeza kuko ari inzira iyo gukangura cyangwa se kwigisha amahoro no kudagira ivangura ry'abantu ati rero mugende mutekane turakora igishoboka cyose duhaguruke kugira ngo hoye kugira umuntu urengana azira ukwasa ati kuva hejuru haba n'ikinshasa ku bayobozi bakuru na prezida ubwe iyo instruction cyangwa se iyo tegeko yari duha ryo kuvuga ngo ico kibazo tugikurikirane kizakemuke muhesha abantu bose amahoro nuko rero amakuru wenda hagiye haba ibiganiro kubaza no gusobanura ariko muri make ayo niyo yatubwiye tugende dutekane tuzadenonce hari ikibazo tukivuge ariko atubwira kuko tugomba gucungira umutekano n'abandi bose wenda amakuru
abantu bazongera baganire bazahurira ku kiriyo nejo bazayababwira ariko muri make nuko niko urugenzi rw'uyu munsi rwagenze asigaye mugire ijoro ryiza n'ibihe byiza.